Ku itangiriro bw'Imana yaremaga isi yaremye Adamu, ibonye ko ari wenyine nimuha umugore amwita Eva. Bari batuye mu busitani bwa Edeni, aho ibintu byose babibonaga ku buntu uretse ikintu kimwe. Bari barabujijwe kurya ku giti cy'imbuto zimenyesha icyiza n'ikibi. Adamu yakoze uko ashoboye kugira ngo umugore we Eva anyurwe. Gusa nubwo Eva yari afite ibyo akeneye byose, yakomeje kwibaza impamvu batemerewe kurya kuri cya giti kimwe cyabujijwe. Niko gukomeza kotsa igitutu umugabo we kugeza ubwo amwumviye. Maze Adamu yifatanya nawe kurya ku mbuto z'icyo giti kugira ngo amushimishe. Nyuma yaho nibwo yabonye ko akoze ikosa rikomeye, kuko kutumvira kwabo kwabazaniye igihano, ndetse natwe b'iyi minsi nitwasigaye tugomba kugisogongeraho. Urwo ni urupfu. Ese yuba Adamu wari kwanga icyifuzo cy'umugore wawe? Ikindi kibazo cyo kwibaza, byaba bishoboka ko iyi nkuru ariyo ntandaro y'intangiriro y'impamvu ituma bamwe mu bashakashatsi bavuga ko atari ibintu byoroshye ko umugabo yanyura umugore w'igihe cyose? Ni ryari uru rugamba rw'abahungu bagerageza gushimisha abakobwa ruzarangira? Ese koko birashoboka ko abahungu cyangwa abagabo batsinda uru rugamba rwo guhaza igitsina gore, cyangwa no kwigiza nkana? Nitwa Ngendahimana Daniel, iyi ni Seka News. Gusa mbere uko dukomeza, umva nkugira inama. Kuri iyi channel niho uzasanga igisubizo kitakubwira ko ayo ari amayobera matagatifu. Bityo gukanda subscribe, like, share na comment nta kiguzi bigusaba, uretse kuba wigira inama nziza yo guhorana ibisubizo ku bibazo by'inshoberamahanga. Tubahaye ikaze. Benshi mu bahanga mu mibanire y'abantu bemera ko inkuru ya Adamu na Eva ari ishusho y'ukuri kwatangiranye n'abantu ku isi, ubwo umugabo yageragezaga gukora ibishoboka byose ngo anyure umugore we, even when the cost was too high. Atitaye ku giciro icyo ari cyo cyose byari bumufate. Umuhanga mu myitwarire ya muntu Dr. Menya Impamvu avuga ko humans always desire what is worth hard. The moment something becomes forbidden, the emotion value doubles. Mu yandi magambo, Eva nta kindi kintu yari akeneye kuko yari afite byose, ariko icyo kimwe kitemewe cyabaye igishuko gikomeye, bituma agira inyota yo kumenya impamvu Imana yakibabujije. Uwavuga ko ahariho ukwifuza ko umugore kwatangire ntabwo yaba abeshye. Maze Adamu nawe nk'umugabo agerageza guhaza icyifuzo cy'umugore watitaye ku ngaruka. Nyuma yaho ibyavuyemo turabizi, ni urupfu. Ariko kuri iyi ngingo dukubita urusyo dukome n'ingasire. Ese wowe musore cyangwa wa mugabo we, iyo Adamu hari icyo ari bukore gitandukanye n'icyo yakoze? Ubwo ndavuga Adamu. Abahanga mu by'imibanire nka Dr. Gary Chapman bavuga ko men are natural driven to please their partners because they confuse peace in the relationship with immediate compliance. Ni ukuvuga ko niba umugore agaragaje ikintu yifuza cyane, umuhungu cyangwa umugabo ahora yumva ko kucyanga cyangwa kutagikora bivuze ko abahemukiye akunda, hanyuma kumwumvira bikavuga ko agaragaje urukundo ruhambaye ndetse n'ubwitange. Murabizi si rimwe uzaba udapima n'ibiro 40 umukunzi wawe yakubwira ko yasuzuguwe n'umuntu runaka, nkawe nk'umusore cyangwa umugabo ugashaka kugaragara nk'intwari imbere ye, gusa kenshi ari igihe usanga wasebeye. Ibyo murabizi. Nyamara mu kuri si buri cyifuzo cy'umugore gikwiye kubahirizwa, cyane cyane niba kinyuranyije n'indangagaciro cyangwa amahame agenga sosiyete. Ese ubundi iyi nkuru yo mu gitabo cya Bibiliya mu ntangiriro yaba ariyo ntandaro y'uko bamwe mu bashakashatsi bavuga ko umugore kunyurwa kwe bigoye? Psychologist Dr. Sigmund Freud yari umuganga w'indwara zo mu mutwe, psychologist and neurologist, akaba yarakomokaga muri Australia. Azwi cyane nka se w'ibitekerezo bya psychoanalysis. Niwe watangije uburyo bushya bwo gusobanura uko ubwonko bwa muntu bukora, uko imyitwarire yivaho n'ukuntu ibibazo byo mu bwana bigira ingaruka ku buzima bw'abantu iyo babaye bakuru. Kuri iyi ngingo yemeza ko ari yego, human desire is built on the mysterious, the forbidden, the unstained. Iki nicyo gituma ngo bamwe mu bagore batitaye ku byo batunze byose, ariyo mpamvu bakomeza gushaka ibindi bishya. Urugero nka Eva. Ikibazo cyo kwibaza, ese birashoboka koko ko abahungu cyangwa abagabo batsinda uru rugamba rwo kunyura abakunzi babo? Igisubizo ni hoya, kuko umuntu aremanywe ukwifuza kandi kutagira iherezo kugeza ku gupfa. Gusa abakundana hari inama bagirwa kuri iki gikorwa. Gutsindira umutima wo gukunda ntibishatse kuvuga ko ugomba guhaza buri cyifuzo cyangwa kwemera byose utabanje gushishoza, ko mu buryo bumwe cyangwa ubundi nta kibazo bishobora gutera. Ahubwo gutsinda mu rukundo bivuze kumenya imipaka ntarengwa, kumenya kuvuga oya mu rukundo, kumenya kumva igikwiye no kumenya kuvugisha ukuri n'ubwenge. Ibyo nibyo Adamu atakoze. Yateze amatwi gusa icyifuzo cya Eva, ariko ntiyatega amatwi ijwi ry'Imana. Bishatse kuvuga ko yemeye atitaye ku ngaruka zizaba nyuma. Umuhanga Dr. Jordan Peterson abivuga neza. A man who cannot say no cannot be trusted, not even by the woman he loves. Byose mukora mu rukundo, yaba bakundana yewe no mu buzima busanzwe, mujye mubiragiza Imana, kuko ikiremwa muntu kirugarijwe, cyane ko n'abagabo tari shyashya mu kwifuza. Nitwa Ngendahimana Daniel, iyi ni Seka News. Mugira amahoro.